abakunzi ba radio temena ngiye kubasuhuza kandi mbayikaze mu biganiro byacu n'ishimwe Jean Paul mukigamije giye n'iki kigamije cyacu cyo kuri uyu mugoroba rero kikaba gitangiye aho tugiye gutangirira ku makuru cyangwa se nk'uko namwe mwabitetse nk'uko mwabyibwiye amakuru yo mu karere ntabwo ari amakuru gusa kugira ngo tubamenyeshe amakuru uko dukunze kubabwira ahangaha kuri radio TVS kugira ngo ntabwo turi necessaire ama radio yitangaza amakuru gusa kumenyesha amakuru ahubwo no kugira ngo abanyarwanda haba abari mu gihugu imbere y'abari no hanze bamenye ibimenyetso by'ibihe bamenye aho igihe kigeze bishingiye kubigaragarira amaso ya buri wese. Akenshi ku bantu b'i Kigali nabo bagomba kubyumva kugira ngo babarebe niba koko badakwiriye kwisubiraho badakwiriye no kureba bakavuga bati nyamara twari dukwiriye kugabanya umurego cyane cyane mu ihohotera ry'uburenganzira bwa muntu mu kurenganya abanyarwanda mu byemezo bifite bifatwa mu buryo buhutiyeho bubangamira kandi bikabangamira abanyarwanda muri rusange kereza amateka y'u Rwanda bakareba niba ibi bintu birimo biba uyu munsi bitarigeze bibaho kandi bakanibukiranya uko byagenze n'uko byarangiye. Ibintu mbivuga mbihagazeho nabisubiramo nejo ubundi n'ikindi gihe kuko ubukana FPR ifite mu guhohotera abanyarwanda ubukana FPR irimo kugaragaza mu kurenganya ndetse no gufata ibyemezo bisa nk'irimo wasiwasi confusion ntabwo ari bo ba mbere ari ku ngoma ya Merende ku gihe cy'abatabazi byarabaye sindavuga yenda ko bigeze kuri iyo nivo ariko niho biriho bishyira bavuga bati dukora iki kandi bakabikora mu rwego rw'uko bashaka guproteja bavuga bati twamenteni ubutegetsi gute dukore gutye ariko ibintu byose birimo gukorwa birimo birabashukana. Ndagira ngo mpere kuri urugendo rwa Kagame muri Turikiya. Niyo mpamvu nkomeza gukangurira abakunzi ba radio iteme ndetse n'abandi nk'uko nari nabibabwiye mu kiganiro cy'ubushize kuguma nyine mu checkinga cyangwa se mureba gahunda y'ibiganiro bya radio iteme. Nta kintu kizagutungura kuko byinshi tangaje cyangwa se tuba twabitangaje aha kuri radio iteme. Ndafata urugero rw'ibintu byo kwa Kagame by'ejo bundi ubwo yajyaga muri Turukiya nababwiye ko Kagame ariho yomeka Tshisekedi. Iryo niryo jambo nakoresheje kuko ntariho ushobora gushakisha irindi nk'umukuru w'igihugu ushobore kwisobanurira impamvu yaba afata urugendo akajya muri Turukiya akavayo akajya mu Bubiligi akavayo akajya mu Bufaransa mu minsi itatu. Izo ngendo zose akaba zikoze kivuga iminsi itatu Turukiya Belgique none ubu mu Bufaransa. Urashaka kumbwira yuko biriya ari ingendo ofisiyeri? No, mwararebye uko Charles Michel wakanama kaoni na minika European Union cyangwa se umuryango w'ubumwe bw'Iburayi yamwakiriye nta bendera ry'u Rwanda ryari rihari. Hari bendera rya European Union n'irya African Union. Yenda bavuga wowe ushobora kuvuga uti nuko byari muri cadre ya African Union ariko Kagame ntabwo ari president wa African Union. Tshisekedi yarahagaragaye afite iryo bendera rya African Union ndetse n'irya European Union. Ntawe ushobora kubibaza kuko biri justifiye bati ni mu rwego rwo gutegura inama y'abantu bakuru b'ibihugu bya Afurika avayo ajya kubona na Macron. Ese ushobora kumbwira ko ari urukumbuzi yari afite? Ese abakuru b'ibihugu bagenda nka ni ibintu bihutiyeho gusubetse u Rwanda gusa cyakora nta handi nahoze
numva nkurikirana amakuru yo muri South Africa aho President Ramaphosa yarwaye cyangwa yatestinze for COVID akandika urwandiko asaba ko umwungirije afata charge. Nibaza ukuntu Kagame wafata indege akagenda yera nangire ntabavuga ati se noneho ndaza kumva mpamagaye ari hese ibintu ntamuteguza ntabyo mubwira kubera ko iyo procedure ya gouvernement ntayo yubahiriza ntayo akurikiza ntawe yumva agomba accountability nawe arabyuka mu gitondo akagenda none urambwira ngo state visit cyakuriya ntabwo ari state visit yari state visit ifite ibihambaye aba ari ibintu bisa n'imyiteguro myinshi cyane iyo avuga ati ngiye kubona na Macron bariya abantu baza administration iyo bigeze kuri Macron akamubwira ati ariko nirande zisanzwe akamwakira nk'uwakira abantu bandi bantu nyine bashobora gushaka yes God gano vona ibihari kubera ko niko bimeze nyine kuri presidency ziba zihari bakazaktiva bakaza bakamufungura agenda sinzi ko natapeho hoje bayishyize ariko nubwo niyo gadi yabihari bakamutera taritakara nk'umuntu usanzwe kubera ko aba yumva we gusa nubwo ari umukuru w'igihugu ariko biriya bintu byuma ibobo aracyabigenda tumvikane ntabwo ari ugutuka mayibobo ndetse turazizi ko nazo zitari zo zabyigize ariko ni background ye inakomeza ikamwokama n'uyu munsi ikabimukurikirana perezida w'igihugu udashobora kugira ngo yumve umwanya afite ukomeze agafata inzira Turkey Belgique mu Bufaransa mu Misiri ntabwo bibaho ariko reka ngarutse rero noneho making a stance kuri ziriya ngendo ndiho nagiye nkavuga ngo ntibibaho kubera ko ntibikwiriye ariko nigize nkana mvuge ko ntazi impamvu arimo abikora arugarijwe nawe ubwe wenyine arabyivugira yomeka Tshisekedi amubwira ati nyabuna njyewe uhanzize iki nanjye mfite ikibazo ntabwo nizeye bariya bagande hariya muri kiriya gice bari hafi yanjye kandi ibintu bishobora kuzaguteza ingorane bishobora kuzaduteza ingorane kuko n'abantu dufitanye amasinde dufitanye amateka kandi umugambi wabo kimwiza kuri twebwe yewe kuki utareka nanjye nk'uko wabakoreye nanjye ukareka nanjye nkaza muri kiriya gihugu akumva ko kubwira umuntu ngo yinjire mu gihugu ari nko kuvuga ko yenda hari ari nko gushaka kwerekana ko ari nko ari akantu kabuze gato cyane ntabifate ntabihe uburemere bifite ni gute ushobora kumubwira ngo aravuga ngo perezida amwemerere uti nanjye nze please nanjye nze unyemerere nze bya bindi yitaga ngo abazungu ngo nkuru nziza ngo ahamagara ngo abazungu ngo papa anavugana na Kabila Japan ubu noneho we nta nubwo ahamagara abazungu ngo papa nubwo nabo bahamagara nka Macron ariko ahamagara na Tshisekedi papa kubera ko ageze ahakwiriye kuba ariko niwe wahishyize reka ahagere kuko biriya bintu byo kugenda tereka ngo chance yose mbonye kwa Tshisekedi cyangwa se akantu gato agahenge nabona twicarane tuvugane twicarane tuvugane bari mu biti ni ibiti nakora iki murabizi ko Kagame yavuye yagiye muri Turkey avuye Kinshasa muri bya bintu by'abagore avuye Kinshasa ahise yomeka Tshisekedi bakoranye press conference ahise amwomeka muri Turkey ahise amwomeka mu Bubiligi murashaka kumubwira ko tubifate ko ari coincidence tuzi neza ko Uganda UPDF iri hariya muri kariya gace iri muri Virunga National Park ntabwo bikiri byandi byahita biri gusa baramenye ubu bamaze ku ikiraro cyari cyarabujije kujya
mubirunga nacyo bakigejemo kubavuga ko ari imbiri y'aba ADF ubu noneho barahageze ushize nabwira ko basenye ibindiro byabo bitatu ntabwo ibyo nubwo ntari muri iriya nama ibyo Kagame arimo abwira Tshisekedi ndabizi nibyo nta n'ibindi maze kubabwira ariko kubera ko yagiye avogera Kongo inshuro nyinshi ntashobora kumva ko Kongo ari igihugu kiri sovereign ntashobora kumva ko ari igihugu kiri sovereign aravuga ati nanjye kuri nanjye ngomba kuza kuko bariya abantu bazaduteza ibibazo ariko ndagira ngo ntarava kuri iyi kuri iyi nkuru mubwire gise hano mbwire abanyarwanda cyane cyane abo ni muri mu ngoma mu gatsi ku bwa FPR nibaza ko mukurikira amakuru namwe musoma mukumva umwuka uri muri Congo muranzwe cyane FPR uranzwe cyane ku buryo udakwiriye no kwirirwa na birabiri yo kujya gutera imbabazi imbere ya President Tshisekedi urubura bakiri sisteme y'abakongomani nabwo bishaka ejo bundi Tshisekedi abakongomani badefanze position ya UPDF n'Ubugande kujya muri Congo muri parlement bavuga bati ibintu twari tubizi nta kibazo bajya ariko umudepite undi abandi badepite bajya hari bavuga ati ibintu turiho twumva bya polisi bishaka kuza byamwumva ngo basinye amasezerano biri muri site ya polisi rwa ni ibiki turabyamaganye nitubishaka ejo nabuze ndee undi mu MP uri muri Ituri Beni aravuga ati mwebwe abari Kinshasa mu rwanya UPDF muri mumaze ari climatize muraneze muri wo murari by'ibyo mushaka byose ntimuzi insecurity iri ahangaha nitwe tuzi inyungu tubafitemo tumeze neza tushyigikiye iki gikorwa mwebwe mukomeze muvugire iyo ngiye muvuga ariko twebwe turabashaka ahangaha kuko nitwe tuzi aho umutekano muke wari utugejeje abaturage twishimiye UPDF ibyabaye turabizi ariko ubu barakora akazi professionnellement kandi tunejejwe n'imikoranire bakorana na FRDC u Rwanda hagati aho imyigaragambyo ku nkuru zitari n'uko babasirikare abapolisi bazaza ahubwo kubera ko ari amasezerano y'imikoranire hagati ya polisi zombi ibyo bintu byabayeho kenshi none se nimujye mbona Dani Munyiza ajya azamara we Zambia se ni ukuvuga ngo ni ibintu byo guhanahana amakuru kuri ibyo bikorwa byambukiranya imipaka ariko ntabwo ibintu bya operasiyo ziri conjoint ntabyo bizabaho ntabwo bizabaho niko abakongomani bavuga ariko reba uburyo babyibeshyeho bafite message gice barabyamagana imyigaragambyo idasanzwe yes imyigaragambyo yari ishingiye ku bantu bamwe bari babanje gupfa abanyeshuri timuze twamagane ubu bwicanyi bugizwe n'abakongo n'igikorwa cy'abanyarwanda ngo bashaka kuzanga ko bazi neza bavuze u Rwanda abantu bose mu mahembara arame ariko biragaragara ko ntabwo ushobora kubigereranya barakiza UPDF amaboko yombi bavuga RDF na polisi y'u Rwanda imyigaragambyo mihanda bagafunga abadepite bakamagana Kagame burya si buno na urabibona kuri muri ugenda ukomanga ku miryango ubwira makroti none se urabona nabigenzane kubera ko wagomba ko warafashe igihe hakiri kare ariko na kwicyemeza hakiri kare cyo kuganira n'abanyarwanda cyo kureba inyungu z'u Rwanda ntabyo wakoze covid impinduka za buri mwanya murashaka kumbwira ko izi mpinduka izi ari impinduka zishingiye kuri covid koko ngo abatikingije barimo baragenda bakura mu mamodoka bagiye kwinjira mu mujyi wa Kigali ndaza kuba ndi kumwe na Shire Mukanye ndashaka kugira ngo nawe aze kugira icyo abivugaho ibi bintu bya covid ibyemezo mu cyumweru kimwe ugenda uhinduranya noneho ejo ugakora icyemezo ugashyira ibintu kuri Twitter ngo abantu bose bagomba kujya muri public buses cyangwa se public transport bagomba kuba bikingije ubwo se ababyumvise bangana
muri ruriya Rwanda no muri Amerika ntabwo notice ihagije iyo information yo kubwira abaturage mu gihugu gifite buri muntu wese afite access kuri televiziyo ufite access kuri internet kuri telefone naho iyo notice ntihagije u Rwanda rwo kavuga ati itangazo rivuye mu biro bya ministre w'intebe ngo kubitarira kuri Twitter yenda bakabishyira kuri televiziyo y'u Rwanda yenda bakabishyira kuri radio y'u Rwanda nindi ufite umwanya wo kuvuga ibyo bintu bi boring ukabyumva rimwe barangiza ejo bikaba bari icyemezo kimwe bafashe no bashyiraho igihe radio y'u Rwanda ikabisubiza inshuro nyinshi igasubiza kugeza ubwo abo bantu n'uwaguze itike ayisubiza akayisubiza kuri bis cy'igihombo ntikimubarweho ariko ibyo ntabwo u Rwanda rubitekereza inyungu zabo ntacyo zibabwiye nubwo ngiye ntemera ko ari covid ituma babikora ni wasi wasi yose ijyanye nubwo buryo kuvuga bati tugomba gutangira gukumira yes amikoro irakomeye hose n'ahandi no muri Amerika n'ahandi batangiye gushyira za mask n'ande ariko of course ibyo byo gukingira abantu ku ngufu nabyo murabizi ko bitemewe ariko mu Rwanda ibyo byo ni wabivuga uburenganzira n'uburenganzira bwo gutora uwo bashaka niba bufite ubwo rero kuri bo n'ibi byo kuvuga ngo mbakingire nk'uko Kagame abwira ati ni mwantoye reka nzakora ibyo mwantoreye mbajombe ku ngufu ibikwasi ibyo bemeye inshinge nako nabonye umukecuru avuga ati ngiye kwiyahura nipfire niba ari ibyo ntabwo biri yari kubera ngo ni covid gusa ni ugukingira gusa ahubwo ni ukugira ngo kontrole movement z'abantu bose kuko bashobora gukora ibintu bya vaccination campaign nk'uko bariho bikora bashobora gushyiraho za site zitandukanye bashobora no kwira social distancing ariko kuvuga ngo ntawuzinjira mu mujyi wa Kigali adakingiye c'est à dire quoi ese abari mu giturage bo nabo gupfa urabona bya bintu byo Kagame yagize Kigali nk'ari rw'u Rwanda nabyo biteye isoni reka rero ndagaruka kuri barafinda seki kofoid watwawe mu buryo budasobanuye reka twumvikane kuri iki kibazo leta y'u Rwanda imaze kugaragaza intege nke cyane cyane ukuntu itinya umuturage ukuntu itinya umuntu wese ushobora kuvuga ibintu byumva ubwo ndavuga leta y'u Rwanda nshaka kuvuga Kagame n'agatsiko n'abantu bayoboye kumva uvuga ikintu kimugira inconfortable Kagame twese turabizi ko atapfuye n'ababivuga ndabizi ko nabo batabyemera uretse gusa malonetete yenda niko nabyita gushaka kuvuga ati yenda iki kintu kirarisha niba kirariho cyangwa se ni line yo gukoresha muri muri propaganda se muri media ntabwo ari ikintu cyiza ubundi kina discrediting cyangwa se gituma abantu batagira credibility ntabwo ari ikintu cyiza na busa ndabizi ko hari abantu babivuga bati kuvuga ko biriya bintu ari ibinyoma ni ukurwanya n'abamurwana hagati yanyu bamumwongeza imbaraga oya ahubwo kutabyamagana niho niko guha imbaraga Kigali njyewe ibikorwa bya Kigali murabizi ko mbirwanya nivuye inyuma umunsi ku wundi iminota ku wundi amasaha ku yandi ariko kintu cyo kuvuga ngo batware umuntu nka barasinda ngo yavuze ngo uri yuvuga ni David ni ugenda niwe ntabwo ari Kagame ibyo bigatuma barafinda ajya avanwa mu rugo ikitaraganya ese hari ibindi bimenyetso dushobora kugira byerekana ko ku Kigali yahamutse yashize yapfuye magara icyo ni ikintu waba ufite ubutegetsi ushobora kuvuga uti noneho akoze ahantu hadashobora kwihanganirwa simple mu bitekerezo namwe yes Kagame ntiyapfuye Kigali
ari ababihutera ngo yarapfuye ntaho batandukanye. Ariko Kigali ifite gouvernement, ifite leta. Please, umuntu ufite leta narenge utwo tuntu turi peti. Ariko igiye kubera ko Kagame ajya mu bapfumu, nabuze ntekereza ni buriya Kagame bashobora kubavuga bati nibakomeza kujya bakwifuriza igihe urupfu, ni imivumo buriya imyuka mibi bavuga kugenda bagushyiraho urupfu buriya ruzagufata. Ndabizi ntiyabuza babimubwiye ati biriya bintu ni bibi. Ati buriya bakomeza kuvuga ngo warapfuye warapfuye, ni imyuka y'urupfu babakoherereza. Byanze bikunze hari ikintu cy'ubupfumu cyajemo, nta yindi mpamvu wansobanurire. Perezida w'igihugu bavuze ngo yarapfuye, koko tarapfuye, byakorewe mezio nka ziriya. Ariko tujye dukomeye ingasire n'uruzi, abo bantu babihutera bo batandukaniye hehe n'iyi mikoro ya FPR? Babyenyegeza ntaho mutandukaniye. Navuze ko ari maronetete, ariko n'ibintu bidata isura nziza n'abantu bita ko ari opozisiyo bavuga ibintu nka biri. Ni ibintu byo kuguma, ni distraction. Rimwe na rimwe rigiye ntekereza ko ari Kigali ibiri inyuma, ariko ukavuga uti no, babikoze rimwe nabyumva, avuga uti Kigali niyo yabikoze. Kubisubiramo imyaka ikarangira, c'est pas possible. Bakunzi baraditeme, bakunzi bigana igihe n'iki, rero ndagira ngo mbakirire mwakire Shire Kamana muri studio, niwe turi kumwe kuri uyu mugoroba. Ashobora gukora komantere kuri ibitwa nahoze mvuga cyangwa se n'ibindi biza kuza muri studio bibaramutse bihari. Ariko dusubire inyuma turebe uko ibimenyetso by'ibihe bimeze, murebe uko ibintu bigaragarira amaso ya buri wese. Ashile Kamana, reka nongere nkwakire, wakoze kuza kongera kwifatanya nanjye muri ikiganiro. Reka numve ko mikoro yawe irimo gukora cyangwa se ko nkumva neza. Niba unyumva Shire, nongeye ndagusuhuje, ikaze muri ikiganiro cyo kuri uyu mugoroba. Komere cyane Jean Paul, ndagusuhuza nanjye kandi ngushimira kuba wongeye kuntumira muri iki kiganiro. Ariko ntabwo wantumiye nk'umutumirwa, wantumiye nk'umusangwa. Kandi nongere ngushimire, dore turimo kurangiza umwaka, ariko ngushimire ku kazi keza nawe uba wakoze ko gutegura ibiganiro bisesengura ibibazo biri mu Rwanda, ariko binereka Abanyarwanda cyane cyane abanze kubona n'abashaka gukomeza gukora amakosa nk'ayo turwanya, uko ibintu bigenda bigera ku musozo. Ndagushimira cyane. Mbonera gusuhuza abakunzi ba RDTM bose, abanyamuryango b'urunana nyarwanda ruhande impinduka, n'abanyarwanda bose muri rusange. Murakoze Ashidi, urakoze cyane. Si no kugutumira ahubwo ubundi byakaba yari untumira cyangwa witumiye, ariko ni fason uburyo bw'ikinyabupfura. Niba duce kuvuga ko nagutanze muri studio cyangwa se ari igihe buyobozi w'ikiganiro nkakubwira nti ikaze, ariko ni byiza kubana nawe muri ikiganiro. Ndagira ngo duhere kuri ibi myitwarire ya Kagame n'izi ngendo navuze nizere kumvira. Hari ikintu nabike, ariko kugira ngo mbanze nkivuge ugiye kugira ngo nguhe ijambo. Urabizi ko Ubugande bumaze iminsi buvuga buti Leta y'u Rwanda iratwiyenzaho, irasa abantu baje ku butaka bwacu, amasasa akagwa ku butaka bwacu, ikabanga bakagwa ku butaka bwacu, ambulance zacu akazo zibafasha, abasirikare bamwe yigeze kujya inigera n'abasirikare b'u Rwanda ikabashimuta ikajya kugira ngo ishake atansiyo. Ejo bundi cyumweru gishize nanjye no gukora ikiganiro cyihariye, ariko ndavuga ni reka tuzategereza. Umusirikare w'u Rwanda aza ku butaka bwa Uganda, baramufata abaturage baramuzenguruka, baramugaragaje afite igikomere mu gahanga kitari kinini cyane,
ndagira ngo yenda ariho tunahera no kubindi nakozeho commentaire nawe yenda gira icyo bivugaho cyane cyane kuri kuri ya buryo bw'ingendo za Kagame zifite byinshi bihate uko bigaragara kubona iriya myitwarire yari yaramenyereye kujya avuga ati ndagenda nshimuta umuntu ngire gutagenda bajeyi abandi ubahereza amategeko mpuzamahanga yeje ntabwo bindeba kandi koko ajya i Burundi akica abantu akajya muri Congo akica abantu agashimuta abandi akajya i Buganda agakora ibyo mahano Tanzania nuko nta hantu hatajya muri South Africa akajyayo Kenya akajyayo i Burayi akajyayo nta hantu atagera n'ahandi hose akigerageza naho abataravumburwa ariko bayaragiye akaba rero ejo bundi baramuhaye isomo yari ko nabyita bamuhaye isomo kuko biriya kera yari amenyereye kujya akora ibintu nka biriya arangiza akigendera bakamuhamagara bati nyabuna yarangiza ngo yerekanye ko ari igihangane ntacyatinye yafunze imipaka inzara abanyarwanda igiye kwamara ntibakibona n'amata ahagije kubera ko amenshi yaturuka i Buganda ibyo kurya nuko ba Uganda ejo bundi igihe nabonye umusirikare ari mu rwoma abaturage ngo bamufashe ari muri Uganda nabwo ni message ibyo byose Kagame nawe yayibonye yayibonye kuko bira n'ibyo yakoraga ntashobora kurasa urusasu rumwe kuri kiriya gihugu kuko azi ibishobora kwaba kandi azashaka ubungubu ariho baracura imigambi yo gukora ibindi ariko ingaruka zabyo bazazikoreza amaboko abiri niko mu Kinyarwanda bavugaga niko numvaga babivuga ingaruka bazazikoreza amakazi iriya situation iriya musirikare ni sinyi ikomeye cyane yuko Kagame biriya bintu yarasanzwe amenyereye kwikoresha akavuga kigira abajeye kigira wa mwana cyo muhe bakame ubu ngubu yarabirebye aravuga ati noneho ndabigenzana iyi game uko ari giwayitangiye none ko bavugaga ngo yarari ku butaka bwacu ubu noneho bakavuga ko aba ari ku butaka bwacu bwabo ndabigenzana ubari mu gihirahiro yari ni mu Cyongereza bavuga ngo chickens are coming home to roost ibyo wabibye nibyo usarura kandi bikaba bibaye mu gihe nawe ubwe afite ikibazo gikomeye alongside y'imipaka yose ukazamura akava ka Gitumba cyane ko kagereza Gisenyi ukagenda ugakomeza Uvira Burundi Kanyaru na haye ingaruka zaho yahize ashire sinshaka kongera gusubira inyuma kandi ngira ngo nawe nagira gusa nkubwire nongere kira kintu cy'i Bugande uriya musirikare komantere zawe zaba ari guhera kuri ibyo cyangwa se ushatse wahita ujya no kuri ziriya ngendo zidasobanutse zigaragaza ko noneho avuga ati reka mbabwire ikibazo uko kimeze noneho uko nyumva pana bya bindi bya diplomasi ijambo ni rya bashire urakoze cyane Jean Paul kuri izi nsanganyamatsiko ziri mu kiganiro mu byukuri ni ibintu twagiye tuvuga kenshi kuri radio iteme n'ahandi twagiye tujya kuvugira ariko ni byiza ko uko ibimenyetso bigenda bigaragara tubisubiramo kandi twereka abanyarwanda ibirimo kuba ibitegereje iriya leta ariko nayo ubwayo tukayibwira kuko ibyo ntago tuzareka kuyibwira kugeza ubwayo imaze kubona ko yagonze igikuta ikitura hafi tuzakomeza tuyibwire kuko niyo zigatwiyemeje ku bijyanye rero n'ibi byose bavuze reka mbere ku bijyanye n'uriya musirikare ufata i Bugande sindi butinde kuri uriya musirikare usibye kuvuga yuko abanyarwanda bose abasirikare barimo abapolisi barimo abanyarwanda bose cyane cyane abakoreye leta bagombye gushishoza bakareba bakavuga ati ese turimo turakorera igihugu cyangwa turakorera umuntu umwe nawe urimo gukora amakosa
wagereranya n'ikintu nakwita ubusazi kuko ibi mvuga mbihera no ku mateka hari umugabo Hitler yaragiye akora igisirikare gikomeye akandamiza abantu ashaka abantu yitirira ko aribo bateje amahano n'amakuba abadage aragenda ibihugu byose aratera bigeze aho ngaho afata icyemezo cyo gutera ibihugu byose icyarimwe ibyaje kuvamo nuko kimwe mu bihugu yari yateye Burusiya cyamugarukanye kandi yendaga gufata umurwa mukuru w'Urusiya ariko igisirikare cyaramugarukanye kugeza bafashe Berlin umujyi w'Abadage Hitler agakizwa no kwiyahura sinzi ko Kagame wenda ubwo butwara azabugera simbizi ariko amateka agenda yisubiramo abantu bafite ibibazo bimwe abantu batekereza kimwe nta kabuza bigenda bigaragara ko bakora kimwe ibi ngibi turabivuga kubera ko nta gihirika y'u Rwanda itiyenjeje ku bihugu duturanye nubwo wanavuga ko ari ibihugu wenda biri kure ariko muzi abantu bagiye bicirwa South Africa muzi abantu biciwe za Mozambique n'ahandi n'ahandi ibyo ni ibihugu biri kure y'u Rwanda ariko habayemo ibibazo bikomeye cyane kugira nabo bashimuta umuntu urusese bagina bakamushimutira i Dubai ibyo ni ibikwereka uburyo bafata ububanyi n'amahanga noneho tujye mu bihugu bidukikije nk'uko Jean Paul wabivuze sinshaka kubisubiramo cyane ariko ibihugu byose bageranye ibibazo i Burundi ho banashyigikiye abantu bashatse gukora kudeta i Burundi muri Congo muzi ibibazo bageranye na Kabila Pele iyo bageranye na Kabila Fils nubwo abantu bavuga bati barakoranaga yego birashoboka ariko ntawahakana ko u Rwanda rwakomeje guteza umutekano muke muri Congo kugera aho ibihugu South Africa Tanzania na Oni bivuze bati twirukane M23 yari ishyigikiwe n'u Rwanda kandi ifite na base iri mu Rwanda birakomeje bigera mu Bugande muzi uburyo bahungabanyije umutekano w'Abagande muzi uburyo bagiye bakoresha ikoranabuhanga kugira ngo baneke abantu muzi uburyo abanyarwanda bagiye bashimutirwa ibugande ariko icyo gihugu kikagenda gishyira imbaraga cyane cyane mu bubanyi n'amahanga bushingiye ku mahoro bushingiye kuri tolerance bushingiye no kuba abantu baganya bagakemura ibibazo ariko ibyo byaranze kubera ko Perezida Kagame na sisteme yashyizeho n'abantu wagira ngo biyemeje guhanuka bakagonga igikuta mpaka bashizeho bakagenda ibi rero nta handi nta n'ikindi byerekana gikomeye twagiye tuvuga inshuro nyinshi FPA Perezida Kagame na sisteme bashyizeho nta bushobozi na buke singe twongo ubushake nta bushobozi na buke bafite bwo gufata break gufata pause ngo bavuge bati harya ibintu turi gukora biragana hehe bimeze gute biragana hehe birasura iki niki twabikora nta nubwo bikunda bihagije kugira ngo bavuge bati reka tugerageze tugire ibintu turekura tugerageze turebe ibintu twakosora kugira ngo abantu batekane abantu bagere amahoro mu by'ukuri n'ikintu kibabaje cyane kuba uturanye n'igihugu nk'Ubugande cyangwa nka Tanzania cyangwa n'iyo Kenya ndetse na Congo two kwibagirwa n'u Burundi tutitaye ku nzira zose byanyuzemo ariko ibyo bihugu byose ni ibihugu bigira ibyo bita alternance du pouvoir ni ukuvuga ngo igihe cy'amatora kiragera abantu bakiyamamaza abantu bagatora bisanzuye ntago ngiye kuvuga uko bigenda n'ibiki byose ariko abantu baratora bisanzuye hakaza umuntu agatsinda amatora akaza akayobora igihugu ibyo bihugu byose byaduhaye urugero rwiza usibye u Rwanda rutabikora kubera ko Perezida Kagame mu myumvire ye yumva ko bigomba kuba uko we abishaka abandi bose agakubita hasi ibitekerezo byose akabitura hasi ngarutse ku gihugu cy'Ubugande abantu barabizi uruhare Ubugande bwagize mu bintu byatumye impunzi zari abanyarwanda zari ziti mu Bugande zitaha barabizi bazi uburyo Ubugande bwagiye bufasha u Rwanda yewe Ubugande bujya bugira n'ibintu bya production mu buryo bwa economy ku buryo hari n'ibintu busagurira u Rwanda
ndabyibuka muri za 2012 ikiro cy'ibigori cy'Ubugande cyaguraga make cyane kurusha ikiro cy'ibigori byeze mu Rwanda. Ni ukuvuga ngo Ubugande ku Rwanda ruri enclave, Rwanda ruri igihugu kidakora ku nyanja kitegerano gikora gifite capacity yo guproduza intoya kubera n'ubuswa buhari kuba badakira imbaraga mu mibereho myiza y'abaturage. U Rwanda mu by'ukuri iyo tuba dufite ubutegetsi, ariko reka no kuba ubutegetsi, iyo tuba dufite ubuyobozi bukunda abaturage, bureba inyungu z'abaturage, kandi ibi mbisubiremo, kureba inyungu z'abaturage ntibivuze kureba n'inyungu zawe, ariko iyo tuba dufite ubuyobozi bureba inyungu z'abaturage buba bubanda neza n'ibihugu cyane cyane Ubugande, Tanzania na Kenya, kubera ko ibintu byinshi bikorerwa mu Rwanda bituruka muri ibyo bihugu. Mu yandi magambo, igihugu cya Tanzania, icya Uganda n'icya Kenya bivuze beti ubu ngubu nta kintu kizongera kunyura hano kijya mu Rwanda, u Rwanda rwaba paralize. Sinzi ukuntu wabyita mu Kinyarwanda, ariko u Rwanda nta rwaba ruguye, nta n'ikintu cyakorwa, nta muntu wakongera guhembwa, ibicuruzwa byabura, esanse yabura. Ni ukuvuga ngo imyitwarire n'imitekerereze ya Perezida Kagame n'iriya sisiteme ya FPR ku bijyanye n'ububanyi n'amahanga, cyane cyane ku bihugu bidukikije, ntabwo ari imitekerereze ishingiye ku nyungu z'Abanyarwanda, ni imitekerereze ishingiye ku busazi bw'abantu bakeya bumva ko ibintu byose bagomba kubyikubira, ibintu byose bikajya mu nzira zabo, ibindi byose bakajugunya ku ruhande. Ibi rero n'ahandi biganisha u Rwanda, ariko reka no kuvuga u Rwanda, nta handi biganisha ubutegetsi bw'u Rwanda bwa FPR bwa Kagame atari mu marembera deja batangiye. Kuri iyo ngingo y'ibintu bya Uganda, Jean Paul Duvanaga n'abangarukirije aho ngaho, nkahita nkomeza ku bijyanye na zira ngendo turi mu kubona, kuko nabyo birenda gusa. Sinzi niba ari cyo bashobora kuvuga mbere yuko nkomeza. Oya, wakomeza, wakomeza. Yego, urakoze. Ku bijyanye na zira ngendo, ngewe harimo ibintu byinshi mu by'ukuri binateye isoni, ariko ngewe ntago binteye isoni nk'umunyarwanda, ariko ntago binteye isoni zindi, kubera ko ntago mba muri FPR, ntago nyivugira, nta nubwo nyibeshya ko ikomeye, ko ikora ibintu neza, nta nubwo mbeshya Kagame ko ari umuntu ngo ukomeye, intore zirusha intambwe, ibyo ntabyo mbamo. Niyo mpamvu ibyo bakora ntibintangaza, kandi ni nako byagomba kugenda, kubera ko nibwo buryo bwabo. Hari ibintu byinshi cyane ngiye kuvuga. Icyambere, izi ngendo ukuntu zize zirukanka, harimo ikintu nakwita ngo guhuzagurika. Kera hari abantu bavuga bati Kagame abagiye kuzerera mu mahanga, kubera umubare w'ingendo yagiraga mu bihugu byo mu mahanga, ariko wajya kureba imibereho myiza y'abaturage ugasanga iracyari hasi ahubwo igenda isubira inyuma. Nge reka mbirenzeho no kuvuga ngo abagiye kuzerera, abagwa abagiye kujarajara niho bigeze, kuko iyo ugiye gufata ingendo ujya kureba abantu hirya no hino mu buryo budateguye, mu buryo bwa panike, mbese mu buryo bw'ubwoba ugize, kubera kuvuza uti karabaye ndabigenza gute, ugatangira ugahuzagurika. Ni ibigaragaza uburyo politike y'u Rwanda, uburyo ubutegetsi bw'u Rwanda bushingiye ku bwonko bw'umuntu umwe, mu gihe dufite abanyarwanda benshi b'abahanga bafite ubunararibonye muri domaine zose zatuma igihugu gitera imbere, ariko ubutegetsi dufite bwahisemo abantu kubacikesha, abanze guceceka barabishe, ndetse n'abavuze bati reka noneho twe twikorere tunatunga abanyarwanda barabica bamara n'ibyabo. Ibibazo byose turimo kubona ngewe mbishyira kuri kamere ya Kagame, kanabishyira kuri abo bamukikije bumva yuko umugati ugomba kuwukura mu gukomeza kurebera no gukorera ayo mabi yose. Ariko nagira ngo abanyarwanda badukurikiye bibuke ikintu kimwe gikomeye, bibuke mu ntangiriro z'umwaka w'igihumbi kimwe na 1994 ingendo Habyarimana yakoraga cyane cyane ibihugu bidukikije, ndetse nabibutse ko indege ya Habyarimana ihanurwa yari ivuye mu gihugu cy'abaturanyi cya Tanzania. Ni ukuvuga ngo mu yandi magambo, izi ngendo turimo kubona zirimo guhuzagurika, zirimo kujarajara,
nibigaragaza ko abari bamukingiye kibaba bamurekuye akaba ari mu kugenda yirukanka ntose ati muntabare arimo kugerageza n'igihugu cy'u Burusiya avuga ati Burusiya reka ngerageze Burusiya bukunze guhangana na Leta Zunze za Amerika na Union na European Union reka ngerageze akajyana ati reka ngerageze na China muza amasezerano bafitanye ariko bigeze naho anagerageza n'igihugu cya Turkiya kubera ko ubutegetsi bwa Kagame bwashingiye cyane cyane mu bintu byo mu bihugu by'akarere guhungabanya umutekano wabyo no kujya mu bihugu bindi bikomeye bakagenda babeshya bavuga bati turakora ibingibi turabakorera ibingibi none umwe mudushyigikire mutuvugire ikintu kitwa lobbying izo lobbying nizo kagamizo nyine yarasigaje kuko muri urwa diplomasi leta FPR yowe na Kagame yararangiye ibingibi ndibwira ko nta muntu wabihakana kubera ko hari ibimenyetso byinshi bibigaragaza ndavuga bike cyane muri ibyo ngibyo kandi ni ibintu tudashobora kwibeshyaho ku butegetsi bwa Kagame kuko niko kuri nta n'umuntu utabizi keretse wabyirengagiza muribuka ko bavuze bati Jenoside yakorewe Abatutsi twarayihagaritse kandi mwa Batutsi mwe murokote nimutadushyigikira muzapfa bazabarangiza babamara muziko ubutegetsi bwabo bwashingiye ku kintu kitwa iterabwoba cyane utera ubwoba abantu kutuba uburenganzira bwa kimwe muntu kwanga ko abantu bakwisanzura no mu bitekerezo hakazamo icyo narivuze mu kanya cyo kubeshya amahanga yaba kuri za statistique babeshya imibare ngo iterambere ngo ubukene bwagabanutse bagakubura imihanda tubata isuku ya mbere muri Kigali ariko abantu Kigali abantu bayigendamo Kigali turayibona hakaza n'icyo nari mvuze cy'uko iyo diplomasi yabananiye kubera amakosa bakoze ayanyuma bakoze akomeye nari gushimuta rusiza bagena murabona ingaruka biri mu gutanga bari basigaje ku kintu nakwita ngo lobbying ni kwa kundi ufite abantu mukorana bitanyuze wenda mu bihugu directement cyangwa se bitanyuze mu muryango mpuzamahanga ariko ari abantu ku giti cyabo bafite za influence mukorana ibyo nibyo bari basigaje ariko byose nabyo birimo kuyoyoka kuko ugiye kureba byose bavuze ku bijyanye n'amoko aho babwiye Abatutsi bati nimutadushyikira bazabamara bakagura n'abahutu ati mubayeho kubera ko tutihoreye ngo tubice tubamare ibyo byose baratsinzwe kubera iki Abatutsi bakomeje kwicwa cyane cyane abacikacumu kandi n'abahutu bose bavuze bati ibintu tubyitambitsemo ntabwo ibintu ari byiza ntabwo ari bizima nabo barishwe mu by'ukuri iyi FPR ya Kagame muri bya bindi bita ubudasa bwabo bakomeje kwica abanyarwanda muri rusange murabona ko harimo n'ikintu cyo kwikubura ubukungu mbese turagoma ku butegetsi ngo dukomeze twikubure ubukungu ariko inkurikizi zabyo turimo kuzibona kubera ubukene bukabije buri mu gihugu kandi tuzi ubukene n'ubukene bukora ku baturage bukora ku bana bukora ku bantu bakuze bukora ku basirikare bukora ku bapolisi ubukene bwabaye karande muri kino gihugu kubera ayo mabi yose kubera iyo mitekerereze iri hasi hakaza ikintu cyo gufata inzego za leta cyane cyane urwego rw'ubutabera kugira ngo bahohotere abanyarwanda urwo rwego akaba ari rwo rutumye ubwo mvuze ngo ni urwego rutumye biba basatse kuba ko abari muri iyo myanya nabo bagomba kumenya ko hari ikintu tuzababaza niyo mwavuga Kagame ari umunyagitugu yaradukandamije ariko ndamwe mufite amahitamo yo kubaho mu bundi buryo mutagiye kugambana na bagenzi banyu rero rw'ubutabera nirwo rwazanye amanyanga mu rubanza rwa Rwigara nirwo rwavuze ko umuntu wagonze Rwigara ngo afite ihamuka nirwo rutigeze rugaragaza umuntu watemye ijosi rya Alex Mupende nirwo bavuze ko Kizito ngo yiyahuye nirwo rufunze ba Karasira nirwo rufunze ba Idamange ba Rashid ba Cyuma Hassan ba Theo no bageze no kuri barafinze ubwo nsimbutse amazina menshi wajya kuyavuga ni menshi nta nubwo arangira
urwego rw'ubutabera abantu bitwa ko bari abacamanza ariko bagakorera ubwo nko bw'umuntu ibyo byose kuko ni byinshi twavuga ariko sinshaka kwizima mu magambo ibyo byose ubifashe ukabiteranya wasanga mu byukuri abantu twaragize ubwoba burengeje ubwo twagomba kugera kubera ko ubutegetsi bwa FP ubutegetsi bwa Kagame mu cyongereza rwanda buri week buri faible sinzi ukuntu nabyita mu kinyarwanda Jean Paul ariko ni ubutegetsi bukangata kuko ikintu gisigaye cyonyine ni ikintu utashingiraho nka projet ya societe cyangwa se nk'umushinga wo guteza abaturage imbere iterabwoba rinyuze muri izo nzego rinyuze mu mbunda rinyuze mu gufata abasirikare n'abapolisi mukabakoresha mu bintu byo guhotera abaturage nta kindi RPF isigajeho cyangwa isigayeho ihagazeho atari iterabwoba nabwo kandi nubwo n'umukuru ngo n'ibyo isigayeho iterabwoba ryabo nabyo byagabanyije ubukana kuko hari abanyarwanda benshi bayeretse ko badatinya urupfu baremera barapfa kandi burya bimuntu aguye ngo singutinya ukavuga uti ndakwica ujye umenya ko uyu mwishi uburangije misiyo ye ntabwo uburangije yawe uburangije misiyo ye aba yamaze gutanga ubutumwa bwe abo ba Kizito baje niyo mugabo n'abandi bose usibye no kugira ubwoba bw'urupfu abanyarwanda bamaze kwereka iyi FPR yuko badatinya gereza aba barashidi ba cyuma yarafunzwe arasohoka arongera akomeza umurimo we ikintu cyonyine mushobora gukora ni ukuvuga ngo muramwica ariko mu mitima y'abanyarwanda muri roho z'abanyarwanda ni intwari ikomeye cyane kimwe n'abandi bose ubwo ndagenda mfata ingero nkeya ubutegetsi bwa FPR rero icyababera cyiza ariko njye mfata nk'igitangaza cyaba kivuye mu ijoro nuko hari abantu baba abasirikare baba abapolisi bakomeye baba ntibagerageza kugira akenge muri kiriya gihugu nuko bagera bagavuga ati bus turimo itwawe na perezida Kagame na sisiteme ye abakomvayeri bayo iyi bus irimo kumanuka ahantu turabona nta feri igifite mureke dushaka uburyo twayihagarika twicare dutekereze uburyo twahindura ibintu nicyo cyonyine gishoboka yuko bakosora cyangwa se bakwikubita agashyi kugira ngo ibintu aho biri mu kugana byo kuhagana ariko turabizi ko iyo capacity batayifite bivuze yuko hari ijambo bita mu gifaransa ngo determinisme bivuga ngo ikintu cyateguwe kandi kizaba uko nguko icyo wakora cyose kikakunanira FPR ya Kagame nayo imeze nk'iri muri uwo murongo kubera ko iyo bitari muri uwo murongo ntabwo ibimaze imyaka 27 buri mwaka buri kwezi buri cyumweru buri munsi bakora amakosa yo guhotera abaturage amakosa atubaha uburenganzira bwa kimwemuntu amakosa yima abantu ubwisanzure bwabo amakosa yo kuyobya urubyiruko tukaba dufite umutwaro ukomeye wo kuzongera kubaka ireme ry'uburezi n'uburere mbonarigihugu ku bana b'urubyiruko iyi FPR yamaze kuza ubwonko ikabashyiramo icyo nakwita ngo virus yo kudatekereza yo kumva ko umwami wawe cyangwa imana yaba ari Kagame ko ibindi byose ntacyo bivuze ndetse ko bishobora no kwicwa ntacyo bitwaye nicyo kigaragara ni ibintu bibabaje cyane ariko ubu ndabwira abanyarwanda badukurikiye cyane cyane abari muri opposition ko ako kazi gakomeye cyane ariko Jean Paul yigeze kubivuga kare ntago rwose narangiza ibindi mu kuvuga ntabivuzeho nanjye twakunze kuba ko urugamba turimo ari urugamba rw'imyumvire kubera ko imyumvire myiza irangwa n'ibikorwa byiza kandi iyo tuvuga ibikorwa byiza mu buryo bwa politiki ni ibikorwa biteza imbere umuturage imyumvire mibi
ikarangwa n'ibikorwa bibi. Bivuze ngo ibikorwa bihohotera cyangwa se bitubaha uburenganzira bwa kiremwamuntu. Ibi ni byo FPR yakoze. Ariko n'ubutegetsi bwayibanjirije kandi bikoze na mbere yo byarabaye no kugira kimwe byarabaye. Ndagira ngo rwose mbivuge byumvikane neza kuko ibi ni ibintu tuvuga duhagazeho tudashobora no kuzahagarika na rimwe. Urwo rugamba turimo rw'imyumvire rurasaba ko abantu barujyamo batandukana n'abatsinzwe muri uru rugamba na mbere yaho kuva kera. Ni ukuvuga ngo rurasaba abantu b'inyangamugayo. Abantu b'inyangamugayo ni abantu bavuga ibintu bijyanye n'umwuga wa politiki, bijyanye na proje de societe, bijyanye na proje yo guteza imbere abaturage, gukuraho akarengane, gukora gutuma inzego zakora zigenga, nicyo kibaranga. Niba rero turwanya imyumvire mibi tubona muri RPF ya Kagame, n'undi wese wagira iyo myumvire mibi, tuba tubizi neza ko bizatanga ibikorwa bibi. Ni ukuvuga ngo ntabwo dushobora kwibeshya ko umwanzi wacu cyangwa se ntabwo twakwibeshya ko urugamba turwana na FPR gusa, n'abanyarwanda bamwe na bamwe urwo rugamba turarurwana nabo, kubera ko ntabwo dushobora kwemera ko RPF ivaho hakajyaho ikindi kintu gisa nkayo gishobora kuza kikanayirenza ubukana cyangwa se kigakora nkayo. Ibyo ntabwo bizashoboka. Bivuze ngo kuri iki kibazo cya Barafinda, ibyo yavuze bamufungiye mu by'ukuri warubatse ubutegetsi ukubaka imibereho myiza y'abaturage, umuntu akavuga ngo warapfuye, wabiseka ukanareka media, itangazamakuru n'abaturage bakabyisekera bikarangira aho ngaho. Ntabwo ukeneye kujya gufunga umuntu nk'ubwo, bigaragaza paranoia cyangwa se ubwoba bwa Perezida Kagame. Ariko Jean Paul avuze ikintu ntigeze ntekereza mbere, uvuga uti wasanga ari abapfumu bambwira bati ibi ni imivumo ni ukubirwanya hakiri kare, byashoboka ntabamenya uriya nta bintu atakora by'amabi. Ariko ngaruke ku bantu bari muri opposition, kuko ibi bintu ni ibintu bituma rimwe na rimwe abanyarwanda muri rusange bari muri kira gihugu, abanyarwanda tujye tureba impande zose, ntituzareba abanyarwanda ngo turi hanze gusa. Abenshi bari muri kira gihugu cy'u Rwanda bakeneye ubutumwa bw'ihumure, bakeneye n'ubutumwa babwira yuko ibibi bihari RPF ikora bagomba kubirwanya, ariko ko batagomba kwemera undi muntu waza bazana ibindi bibi bimeze nk'ibya RPF. Kubera ko twavuze ko urugamba turimo ari imyumvire mibi, aho yabituruka hose ntabwo dushobora kuyemera. Tuzayihashya, tuzayirwanya, abazumva ko turimo kubarenganya bazaze tuganire kuri raditeme, amarembo arafunguye. Ariko abazinangira ubwo rugamba bazarukomeze, natwe tuzarukomeza. Abazumva ko bigomba guhinduka nabo bazaze tuganire, dufatanye no kubihindura. Ariko ntabwo dushobora gukora dufite ibintu bigenda bidukurura, za senyenge zijya zidutangira zigabanya umuvuduko twagumye kuba dufite kubera ibintu bidahuye n'umushinga wa sosiyete. Ntabwo ushobora gukora umushinga wa sosiyete, ntabwo ushobora gukora politike ngo uyishingire ku kuvuga ngo umuntu ngo muhanganye ngo yapfuye. Iyo ntabwo ari politike, nibyo bita populisme. Kuvuga ngo reka mvuge ikintu gishimisha abantu benshi niyo batatekereza, hanyuma bashyigikire nibwo mba nkomeye. Ariko ntabwo ari umushinga wa sosiyete. Icyo ntabwo ari ikintu cyubaka abaturage. Ntabwo ushobora kuvuga ngo urarwanya amacakubiri ari mu gihugu, ari mu Banyarwanda, noneho ngo uyakemure nawe uzana andi macakubiri utandukanya abantu. Ntabwo bishoboka, iyo ntabwo ari politiki. Tuzayirwanya. Kandi n'igitangaje Jean Paul ari cyo ngiye kurangirizaho kugira ngo nakomeze kwizera mu magambo, ni uko iyo tuvuze ngo imyumvire mibi itanga ibikorwa bibi kandi bigenda bisa, iyo uvuze uti Kagame ni umunyagitugu n'umwicanyi yamenye amaraso menshi cyane yagomba no kureka ubutegetsi akavaho, hari abantu yamaze koza ubwonko bahita baza bakagutuka bakakwandagaza bakagutuka nta gitekerezo batanze bakagutuka,
ariko kugira ngo ajye unabibona ku mbuga nkoranyambaga iyo uvuze uti njye muri ibintu muri mukuvuga ntaga ari ukuri ubibwira abantu muri opposition nabo bafite abantu intore zabo ziza zikagutuka sinzi ko nimba ndaze kuzuri cyangwa se abafana babo reka myite abafana babo nabo baraza bakagutuka mwararindagiye mwe muri ibi n'ibi nta gutekereza ngo umuntu avuge ati ibi bintu vuze sibyemera reka tubiganire reka da n'uguhita bagutuka no ikintu rero gikinakomeyeho cyane hatazagira umuntu ngo twaramubeshye cyangwa se ngo wabikora gusababa nuko abo ngabo bwabo baza babeshya rubanda baza batuma opposition igenda icika intege rimwe na rimwe batuma no mu Rwanda abaturage baho bicara buri munsi bafite ibibazo bikomeye nka nzaramba bafite ibibazo bikomeye by'umutekano bafite ibibazo bikomeye by'ituze rusange kwicara uvuga ati ejo nzamera n'ejo nzabaho gute kubera ko igihugu nta mizero gitanga akumva ko umubwira ngo uw'umutere ibibazo ngo yapfuye cyangwa se ngo bantu ngo si abanyarwanda n'abanyamahanga ukumva ko uwo ngo ari wo muti w'ibisubizo nabyo ni ibintu biciriritse iri hasi tugomba kwamagana ariko tukabyamagana tunabakibura kubera ko turi mu rugamba rwo kugira ngo ibintu bihindike mu Rwanda tubakibura kugira ngo bazabe humble bazicishe bugufi bumve ko bakoze amakosa niba ari na strategy bari barafashe yo kugira ngo ibintu bihinduke iyo strategy ntacyo yatanga noneho bazavuge bati twaribeshye reka dushake undi murongo dukora hanyuma buhuze n'abandi mbaraga ibintu bihinduke ndumva ari icyo ngicyo nagira ngo se nkurangirizaho ariko uranyemerera nafate umunota umwe mbwira abanyarwanda bose badukurikiye ko mbifuriza Noheli nziza n'umwaka mushya muhire 2022 ariko nibanda cyane cyane ku bantu bari mu rugamba rw'impinduka mbasaba kutarekura kudacika intege hari ibimenyetso byinshi bigenda bigaragaza ko ibikorwa byabo uko baba babigira bito kose bigenda bitanga umusaruro gusa mu kuvuga abantu baharanira impinduka ndagira ngo nibande cyane ku bantu babuze ababo muri uru rugamba turimo harimo n'abantu bari mu gihome bari muri za prison muri condition mbi cyane zitubaha ubuzima bw'umuntu ndagira ngo nibatwumva cyangwa se aho bazatwumvira bamenye ko tubazirikana buri munsi bamenye ko natwe urugamba tururimo kandi tutazarurekura kugeza tugeze ku ntsinzi intsinzi akaba ari kugira igihugu gifite abaturage bisanzuye bafite amahoro kandi igihugu gifite urugo rwa politike rufunguriwe buri munyarwanda wese ushaka kugira uruhare mu kubaka igihugu cye Jean Paul ndumva nabangarukirije aho ngaho nukenera ko nkora indi commentaire ndayikora ariko ndagushimira murakoze nashimiye kaba ari wowe nshimira kuri izo observation wakoze kuri muri ikiganiro ndetse ntabwo dufite birenze ibyo umaze kuvuga kuko byinshi no kuzakomeza kubikurikirana kandi ugize neza ko unastoreje ku butumwa ubutumwa bwo kwifuriza abakunzi b'ibiganiro byacu ndetse n'abandi bose bazakumva ibihe byiza bya Noheli n'ubunani njyewe yenda nzagaruka muri studio hagati aho nawe yenda wazagaruka tukabibifuriza ariko nitanagarutse nzagira ayo mahirwe mu kiganiro cyacu cy'ejo bundi kuri Noheli ndetse no kwa kabiri kuri bonane cyangwa se ku mwaka usoza gisoza umwaka ashide rero Jean Paul ihangane gato nakantu gato nshaka kuvuga nuko abakunzi ba Radio Isteme hari ubutumwa bazumva bubaha ngaha buturutse mu runana bubifuriza Noheli nziza n'umwaka mwiza mu izina ry'urunana ubwo bazabyumva kandi turacyari kumwe no mu biganiro tuzakomeza dutanga uwo musanzu wacu ntabwo twajya mu minsi mikuru ngo twibagirwe agahinda n'akababaro n'ibibazo bikomeye abanyarwanda bahura nabyo natwe kandi twumva ko bidukoraho ku mutima murakoze cyane ndagira ngo ngushimire ndetse n'abandi twabanye muri iki kiganiro
Shire kamana nkuko bivuze ntabwo uri umushyitsi ubutaha rero mu gihe kitari cya cyane nabwo kandi tuzongera kuba turi kumwe mu bindi biganiro mu gihe tutarongera rero ndagira ngo mbe ngusezeho nanjye nkwifurize noheli nziza n'iminsi mikuru muri iki gihe turimo ashire rero wakoze cyane ubwo ndizera ko mu minsi ya vuba nk'uko umaze gutanga iyo mesaje uzongeye kugaruka kuri ubwo butumwa. Yego Jean Paul, urakoze nawe turi kumwe kandi ubutumwa tuzabutanga vuba ngaha cyane. Murakoze. Urakoze. Ikiganiro cyacu kikaba gisoreje aha ngaha. Agize neza Shire, ni byiza ko hari byinshi twagarutseho, ari ibyo gukebura kigara kwikebura natwe hagati yacu. Ashire rero nkwifurize umugore mwiza aho muri n'abandi bakunzi ba radio iteme, namwe mbifurije ibihe byiza naho ubutaha mu kiganiro gihe kini igihe ni iki ariko ejo bundi si rero tuba turi mu kiganiro uyu munsi. Abantu ku mirenge bashaki wamazina uramanuka uramoka kwirirwa byo biragurwa. Ibikiba no mu nzozi.